Yesu ashimwe. Amen. Shima Imana muri uyu mwanya yuko Imana itwemereye kuba imbere yayo kugira ngo tuganire ijambo ryayo muri aya masaha, kandi ijambo ry'Imana turarikeneye cyane tugituye muri iyi si ndetse rizanahoraho iteka ryose. Rero ijambo niryo muhuza wacu n'Imana. Tugiye kuganira amagambo y'Imana, ndumva ari umwanya w'umugisha. Reka dusenge kugira ngo tuze gukomeza tuganira ijambo ry'Imana tubiyowemo n'Umwuka Wera kugira ngo ribashe kutugirira umumaro. Uwiteka, Imana nzima, Imana y'urukundo, Imana y'icyubahiro kandi Imana ikiranuka muri byose, ndagushimiye kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye wo kuba imbere yawe. Aya masaha ngiye kuganira n'umukumbi wawe, ubwoko bwawe, abana bawe, ijambo ryawe. Ndasenze kugira ngo ntaba ari nge urisobanura ahubwo risobanurwe nawe. Ubere igikoresho maze wikorere, kandi ndakwinginze kugira ngo Umwuka Wera wawe anzeho cyane mwami. Umpe igikundiro kubwira ijambo kugira ngo abasha kuryumva ribashe gukiza imitima yabo. Ndagushimiye ko ubyumvise, bisabye mu izina rya Yesu. Amen. Imana ishimwe. Tugiye kuganira amagambo y'Imana muri uyu mugoroba. Ijambo ry'Imana tugiye kuganira riravuga ngo mbese successful ni iki, cyangwa se success ni iki. Ariko reka bivuge mu Kinyarwanda, wenda ndagerekereza mu kubikira mu Kinyarwanda. Success ni ukugera ku ntego cyangwa ku ntsinzi yawe mu buzima. Iryo jambo impamvu ndivuze nuko rikunda gukoreshwa, bakavuga ngo nguriya muntu yagize success, cyangwa se umuntu yageze kuri success. Success ni iki rero? Ndavuze ngo ni igihe umuntu yageze ku ntego z'ubuzima bwe, niyo success. Yageze ku ntego z'ubuzima bwe. Ndizera ko ngenekereje ariko naba mgiye kubivugamo. None kugera ku ntego z'ubuzima ni gute rero? Tugiye kubiganira mu Kinyarwanda, kuko ibyo ngibyo nibyo abantu baharanira kuva bakivuka. Baharanira kugira ngo bagere ku ntego z'ubuzima, cyangwa se bagere kuri success. Baba abantu mbese bagize ku ntsinzi zabo. Nimvuga intego z'ubuzima, nizera ko wenda naba mvuze ikindi kintu gitandukanye kurushaho, ariko mvuge ngo bagere ku ntsinzi zabo. Niko numva nabivuga neza mu Kinyarwanda. Kugera ku ntsinzi yawe, intsinzi y'ubuzima ni iki? Imana ishimwe cyane. Amen. Rero success ni iki? Mbere na mbere kugira ngo umuntu abanze kumenya ngo ese intsinzi y'ubuzima nkeneye ni iyihe, cyangwa se intsinzi y'ubuzima ni iki? Kuko mu buzima dukenera ibintu bigiye bitandukanye. Hari igihe umuntu asetinga goal, ashyiraho intego akavuga ngo nimara gushaka nzaba ngeze ku ntsinzi yanjye, nzaba mfite success yuko nageze gushaka. Kuko niyo goal, niyo ntego yasetinze cyangwa yashyize imbere y'ubuzima bwe. Cyangwa umuntu akavuga ngo nimara kwiga nk'aba dogiteri ndumva nzaba ngeze ku ntego z'ubuzima bwanjye, cyangwa se nzaba ngeze ku ntsinzi y'ubuzima bwanjye. Ni kenshi nawe uri ahangaha ushobora kuba ufite intego y'intsinzi y'ubuzima bwawe wasetinze, ariko turashaka kugira ngo muri uyu mugoroba tuganire turebe ngo ese intsinzi y'ubuzima ni iyihe, cyangwa intsinzi y'ubuzima ni iki, kandi se nagera ku ntsinzi y'ubuzima gute? Imana ishimwe cyane. Haleluya. Turaza kubiganira rero tubifashijwemo n'ijambo ry'Imana. Nizera ikintu kimwe, nzi neza yuko nta muntu n'umwe uvuka ari muzima afite ibitekerezo bizima ngabe adafite intego z'ubuzima bwe, naho ayumva ko azagera akaba ageze ku ntego z'ubuzima bwe. Ibyo ngibyo ndabyizera, ntabwo mbishidikanyaho. Ntabwo ari ibintu bigombera gukora ubushakashatsi kugira ngo umuntu amenye ngo ese umuntu, kenshi nyamumva banavuga ngo I have a dream, mfite inzozi. Ni ijambo ryamamaye cyane mu buzima. Ni ukuvuga ngo uwo muntu aba afite igitekerezo cy'ibyo yimagina atekereza bizaba ku buzima bwe. Rero agatangira kubiharanira. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Agatangira kubiharanira kugira ngo ibyo bintu azabigereho. Rero ubundi igice kimwe navuga kugira ngo nze gukomeza mvuga ngo success ni iki, cyangwa se kugera ku ntsinzi y'ubuzima ni gute, ni iki, bivuze iki. Imana ishimwe cyane. Muri uyu mugoroba, cyangwa se ni gute nayigeraho, turaza kuza kwifashisha ijambo ry'Imana kugira ngo dukomeze tuganira iby'aya magambo. Aya magambo mvuga ndabizi neza ko areba umuntu wese utuye muri ubu buzima ndetse no muri iyi si. Umuntu utagiharanira intego ni umuntu wapfuye mbere na mbere. Uwo muntu ntabwo agiharanira intego, gahunda ze ziba zarangiye. Undi muntu utagiharanira kugira ngo agere ku ntsinzi ye
ni umuntu nanone watakaje ibitekerezo, navuga ngo uwo muntu ni umusazi cyangwa yararwaye. Ibitekerezo bye byageze ahantu birajaminga, birakwama, biguma aho ngaho ntibikigenda. Ariko umuntu wese muzima ufite ibitekerezo bizima, afite ibyo aharanira, afite aho ashaka kugera, kandi aho hantu hatekerezaho ku manywa na nijoro, rimwe na rimwe bikanagorana, bikaba n'inzitizi kugira ngo umuntu agere aho ngaho. Imana ishimwe cyane. Ariko se kugera ku ntego y'ubuzima ni iki? Cyangwa se umuntu agera ku ntego y'ubuzima gute? Hari abantu benshi muri iyi si bapfa batageze ku ntego z'ubuzima bwabo, kandi baribeshyaga ko bazaba bageze ku ntego z'ubuzima. Rero turashaka kureba intego y'ubuzima cyangwa se kugera ku ntsinzi y'ubuzima, igisobanuro cyawo. Amen. Nzi neza ko kugera ku ntsinzi y'ubuzima biriya dutekereza biri primary, biri bugufi, ni bito cyane, ni bigufi cyane rimwe na rimwe kure y'umugambi w'Imana ishaka kugira ngo uzagere ku ntsinzi y'ubuzima bwawe. Ibyo dusetinga nimba uvuga ngo niga cyane nkazaba docteri, ninkora ibi ngibi, nimara gukura nkubaka urugo, nkashaka umugore, nkakora ibintu bibi, nzuma nzaba ngeze ku ntego zanjye, cyangwa se nzaba ngeze ku ntsinzi yanjye. Ibyo ngibyo navuze ngo umuntu wese aba abitekereza cyangwa se abizirikana. Ariko tugiye kwifashisha ijambo ry'Imana twumve ni gute wagera ku ntego z'ubuzima bwawe, kuko navuze ngo abantu benshi bapfa batageze ku ntego z'ubuzima bwabo. Imana ishimwe cyane. Tugiye rero kuganira twifashishije Bibiliya, ijambo ry'Imana. Tugiye kurebera hamwe ijambo ry'Imana ryanditse muri Zaburi igice cya 15. Turahera ku murongo wa mbere, turasoma igice umurongo wa mbere kugeza kwa kabiri. Haranditse Zaburi 15 umurongo wa mbere, haranditse ngo Uwiteka, ninde uzaguma mu ihema ryawe? Ninde uzatura ku musozi wawe wera? Kabiri, ni ugendera mu bitunganye, agakora ibyo gukiranuka, akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we. Imana ishimwe. Iri ni isomo rya mbere tugiye kureberaho twiga. Turaza gusoma n'ikindi gitabo cy'imigani ibice 3 kugira ngo dukomeze tugenda duhuza aya magambo tuyaganiraho. Imana ishimwe cyane. Rero ahantu haraduha ishusho igaragaza umuntu wageze ku ntego ze. Haravuze ngo Uwiteka, ninde uzaguma mu ihema ryawe? Ninde uzatura ku musozi wawe wera? Ninde uzatura ku musozi wawe wera? Kabiri ngo ni ugendera, hatanga igisubizo, n'ugendera mu bitunganye, agakora ibyo gukiranuka, akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we. Umva umuntu ugera ku ntego z'ubuzima, akagera ku ntsinzi y'ubuzima. Imana ishimwe cyane. Iyo Bibiliya ivuze ngo Uwiteka, ninde uzazamuka umusozi wawe wera? Ninde uzaguma mu ihema ryawe? Umusozi w'Uwiteka ubuvugwa. Imana ishimwe. Haleluya. Niyo habitse goals, cyangwa se niyo habitse ubutsinzi, intego niho hari target ya nyuma. Imana ishimwe cyane. Niho hari intego ya nyuma, niho umuntu yagatumbereye ku musozi wera w'Uwiteka. Ku musozi wera w'Uwiteka, iyo twumva kwera, Imana ishimwe cyane, holiness, iyo twumva kwera turumvamo ubwiza, turumvamo gukomera, turumvamo icyubahiro, turumvamo ubutsinzi. Imana ishimwe cyane. None Bibiliya ivuga ngo ninde uzazamuka, mbere na mbere abanza kuvuga ngo ninde uzaguma mu ihema ryawe? Ninde uzaguma ahantu hawe mu ihema ry'Imana? Ni ahantu hatunganye, ni ahantu h'umunezero, ni ahantu h'amahoro. Mu ntsinzi tujya twibeshyamo mu buzima nuko tuzitunga, ariko tukaba tutaragera ku musozi wera w'Uwiteka. Umusozi wera w'Uwiteka ari ubitsemo uko kwera kose kw'Imana. Ahantu hari ukwera, Imana ishimwe, ntabwo haba agahinda. Ahantu hari ukwera ntabwo hari inzara. Ahantu hari ukwera ntabwo haba ubupfubyi. Ahantu hari ukwera hari amahoro yose n'umunezero wose. Rero iyo dusetinga goals zacu cyangwa se intego z'ubuzima bwacu kugira ngo twacayivinge cyangwa tugere ku ntego z'ubuzima, tugere kuri successful, nk'uko nahoze mbivuga, tugere ku ntsinzi y'ubuzima bwacu. Imana ishimwe cyane. Hari igihe tubikora tugaca mu nzira itari yo, bigatuma tutagira aho twakagombye kugera cyangwa tugere ku ntego z'ubuzima nk'uko tuba twarigambire muri iyi si. Imana ishimwe cyane. Ibyo biterwa n'iki? Biterwa n'inzira rimwe na rimwe tunyuramo. Bibiliya iduhaye ubusobanuro bugaragaza igisubizo cy'ijambo ryabazaga ku gice cya mbere. Igice cya gatatu cyavuze ngo
igice cya kabiri hariya muri Zaburi 15 haravuga ngo nugendera mu bitunganye akavuga ukuri nk'uko kuri mu mutima we akagendera mu nzira zo gukiranuka. Imana ishimwe cyane. Nuvuga ngo iyi si byanga byakunda uko bimeze uko ariko kose isi hari ikintu ikeneye. Nubwo mu isi hari ibyaha byinshi, nubwo mu isi hari amagomerane menshi, mu isi hari ikintu gihari cy'agaciro gikomeye, ariko kandi kikaba ari ikintu nanone gituruka ku Mana. Ikintu bita ukuri. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ntibishoboka ko umuntu ashobora kugera ku ntego y'intsinzi y'ubuzima bwe ngo ayifiringa ayinezererwe yumve yageze ku ntego y'intsinzi y'ubuzima bwe yagendeye mu murongo ugoramye utari mu kuri. Mu buryo bumwe isi ikeneye ukuri. Imana ishimwe cyane. Ari ukoresha umukozi wo mu rugo arambana nawe bitewe n'ukuri kuri mu mutima we, bitewe n'ibitunganye biri mu mutima we, ndetse akamugiraho n'intego irenze kuba amukoresha gusa nk'umukozi wo mu rugo, ahubwo akamutekereza n'undi muntu ashobora kwegurira ikindi cyizere akamugeza ku yindi ntambwe y'ubundi buzima. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ukuri ndetse no gukiranuka n'ibitunganye niyo bimwe navugaga ukavuga ngo urasetinze kugira ngo uzagere mu rwego rwo kubaka urugo rukubera umunezero wumva urishimye, mu gihe urugo rwawe cyangwa se umuryango wawe utagusanga kuri fondasiyo y'ukuri, utari mu nzira y'ukuri. Ukuri guturuka imbere y'Imana kuri mu nzira yitwa gukiranuka, kuko bitweretse ko uzagera ku musozi wera w'Uwiteka ari ugendera mu nzira zo gukiranuka akagenda mu kuri kandi akavuga ukuri nk'uko kuri mu mutima we. Imana ishimwe cyane. Isi rero yuzuye ikintu bita ibinyoma, isi rero yuzuye ibintu bitwa uburyarya, isi rero yuzuye ibintu byitwa kudakiranuka. Haleluya. Nicyo gituma uzasanga abakoresha benshi ikintu cya mbere babanza kwitondera kureba umukozi bagiye gukoresha, babanza kureba ko uwo mukozi yujuje ikintu bita discipline. Discipline nayo iri muri kwa kuri navugaga. Baza kureba ko uwo mukozi yujuje ikintu bita ukuri hatarimo ubujura. Nicyo gituma companies nyinshi cyangwa se n'abantu batandukanye bavuga ngo banzuzane CV yawe. CV na kahise k'amateka yanditse y'ubuzima bwawe, ugaragaze inzira wanyuzemo n'uko wagiye witwara. Nitumara kureba CV yawe turamenya ibigwi byawe by'uko umeze, turaza kumenya ko uri umwizerwa nawe ushobora kugira ikintu wahabwa. Rero mubwire ngo niba ukeneye kugera kuri success cyangwa ku ntego z'ubuzima bwawe, ukeneye kubakira mu kintu bita ukuri, kuko uzaba usapotingwa n'Imana, uzaba ushyigikirwa n'ijuru, kandi ikindi cya kabiri n'isi nayo izagukenera. Isi ikeneye ukuri, isi ikeneye abaperezida bafite ukuri no gukiranuka bagendera mu nzira z'ukuri. Isi ikeneye abajenerali bafite ukuri bagendera mu nzira nziza no gukiranuka. Isi ikeneye abadirecteur bameze gutyo bigo. Isi ikeneye abamwarimu bameze gutyo. Isi ikeneye abagabo n'abagore bubatse muri ubwo buryo. Umuntu ufite ukuri ntaca inyuma y'umugabo we. Haleluya. Umuntu ufite inzira zo gukiranuka ntabwo agatuna iminzane muri business akora. Haleluya. Kugira ngo aronke inyungu, birashoboka ko ushobora guharanira kugera kuri successful, cyangwa ushobora guharanira kugira ngo ugere ku ntego z'ubuzima bwawe n'umunezero ariyo bita yatsinzi, ariko itubakiye kukuri igihe icyo aricyo cyose irasenyuka. Kandi isenyuka bikomeye cyane. Amen. Urasenyuka kuko byanga bikunda cya kinyoma wubakiyeho, bwa buryarya wubakiyeho ntabwo biguhesha amahoro. Mbere na mbere Bibiliya ivuga ijambo rikomeye kavuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha niko Uwiteka Imana ivuga. Ntibishoboka ko umuntu ashobora kugera ku ntego z'ubuzima bwe cyangwa agere kuri successful yuzuye. Ndateka ko babigeraho ariko ntabwo byuzuye. Imana ishimwe cyane. Yuzuye wa wundi wageze ku musozi wera w'Uwiteka atagendeye mu murongo w'amahame y'ijambo ry'Imana nk'uko Bibiliya bivuga, atagendeye mu mahame y'akamero k'abana b'Imana. Uwo nguwo nubwo yabigeraho igihe cye cyazarangira muri iyi si akazarimbuka, kuko nta n'indi ngorane abategereje. Kandi ikindi agaca muri urwo rugendo ntibimubuze kugira agahinda n'imibabaro. Bibiliya ivuga ijambo nyanemera rivuga ngo icyo umuntu abiba nicyo azasarura. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Icyo umuntu abiba nicyo azasarura. Nimba ijambo ry'Imana ari ukuri, nimba ubiba ibinyoma uzasarura ibinyoma, nimba ubiba uburyarya uzasarura uburyarya, nimba ubiba ubujura uzasarura ubujura. Wubakiye ku musenyi, ukeneye kugira ngo ubakire ku kuri ugere ku ntego z'ubuzima bwawe. Ndetse intego y'ubuzima tuyubaka dutegereza no kureba hakurya hazaza kure cyane. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu umuntu aharanira gukora kugira ngo azagere kuri successful. Kandi successful ntabwo umuntu ayigeraho atarwanye.
mbere yo kugera kuri successful habaho ikintu bita intambara. Abanyarwanda ndabakunda cyane, bajya bavuga ijambo bakavuga ngo ushaka amahoro ategura intambara. Rero nta successful ishobora kubaho, cyangwa nta butsinzi bushobora kubaho, nta kugera ku ntego z'ubuzima ishobora kubaho hatabanje kubaho intambara. Kandi ikindi, kugera ku ntsinzi y'ubuzima ntabwo bisobanuye ko umuntu yubatse etaje, umuntu kuba yaguze Range Rover, umuntu yaguze BMW ihenze, umuntu yaguze ibimodoka tubona V8, umuntu cyangwa se ari umuyobozi mu nzego zitandukanye. Kuko impamvu ibyo bintu bigaragara yuko atari ukuri nuko dufite ingero zirenze imwe dusanga abo bantu batse ibyo bintu byongera bigasenyuka. Ugasanga umuntu arangirije muri gereza, haleluya, ugasanga umuntu arangirije muri gereza, ugasanga umuntu arangije bya bintu wenda rimwe n'imwe byaranahombye cyangwa bikarangira atabitanahombye, ariko wajya gusanga ugasanga n'ahazaza he, Imana ishimwe cyane, ntihagaragara. Rero turwanira kugera ku ntsinzi kubera ko dutegura hazaza hacu. Rero ahazaza hacu ntabwo umuntu ufite ubwenge bw'Imana ntabwo aharebera muri ubuzima bwa none gusa, ahubwo aharebera mu buzima bwa none n'ubuzima buzahoraho iteka ryose. Kuko ushobora kuba umutsinzi w'imyaka 15 20, garanti y'ubuzima bwawe ikarangira kuba muri iyi si, warangiza ibyo wubatse byose utekereza ngo uzagera kuri successful. Kuko successful mu magambo make bivuze ikiruhuko, bivuze umunezero, bivuze kugera ku byishimo. Imana ishimwe cyane. Warabiharaniye, waratunze amatazi ugenda uyarwanira, amazu n'ibiki, business harimo ubujura n'amanyanga, umutima uhagaze n'iki, abagore mwatandukanye, ibintu bitandukanye kugira ngo wowe ugere ku ntsinzi y'ubuzima, ariko izasenyuka umunsi umwe. Kuko mwisi turamigiye gitoya, imwisi turamigiye gito bagenzi. Imana ishimwe cyane. Rero umuhanga wo gusetinga, asetinga goal cyangwa se agasetinga intego z'ubuzima bwe, azisetinga kugira ngo zizabeho, zizamufashe, zizafashe n'abuzukuruza n'abazamukomoka, nawe azasiga zizina, nta izina rye ntirizazime. Kuko tuzi neza ko ibyo turabizi, tumara igihe gito muri ubu buzima. Imana ishimwe cyane. Ibyo ntabwo mbizi njyenyine, ibyo umuntu wese waremwe arabizi ko turamigiye gitoya. Hari iterime njya nkunda kwivuga ndayumva ivuga ngo n'ubundi nta myaka 100. Haleluya. Nahoze mbwira mugenzi nawe byaterega buriya nubwo wayigera mukanayirenza, igisigaye bari umuruho utakibasha kwigenza, bagukenyeza. Imana ishimwe cyane. N'ubundi uri mu marembere yo nta myaka 100. Imana ishimwe cyane. Reka nkoreshe iterime ritsoke, nta kibazo. Haleluya. Nimba nta myaka 100 kandi ubuzima bugakomeza, kuko nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima. Twubaka successful rya tukubaka intego z'ubuzima, twakabaye dusetinga goal, tukareba no hakurya yo kuba turangije kuba muri ubu buzima. Mbese ibyo dukora bizadukurikirana, mbese ibyo dukora bizaduhesha ubugingo bworo, cyangwa izo ntsinzi twashatse z'ubuzima nazo zitaduhesheje amahoro, zizarangira twinjiye muri gihenomu mu mubabaro utazagira iherezo. Rero nimba ushaka kugira ngo ugere ku ntsinzi y'ubuzima bwawe, ntabwo ari ukugira amataje, si ukubanza kuba wamaze kubaka urugo, si ukubanza kuba hari business yambaye ufite, ni ukuba ugendera mu bitunganye. Imana ishimwe cyane. Iyo umuntu agendera mu bitunganye, akagenda mu mahame y'Imana, akagira ukuri nk'uko kuri mu mutima we, ni igicuruzwa gikomeye isi ikeneye none n'igihe kindi cyose kizaza. Ushaka umugore mwiza ntabwo ashaka inzobe buriya, kuko inzobe urayishaka igacuyuka. Imana ishimwe cyane. Ntabwo ashaka gwede za zindi mbona nyine babyita gwede abanya Nigeria, gwede za zindi nyine babyita simbizi n'amatayi. Imana ishimwe cyane. Uramuzana afite amatayi akazahinduka viscose ukagira ngo siwe. Nimba rero haleluya, iyo dushaka kugira ngo twubake ibikomeye kandi bifite imbaraga, Imana ishimwe cyane, ntibidusaba gusa kurebesha amaso y'umubiri, ahubwo bidusaba kubakisha turebeye mu maso y'umwuka, tukamenya ko intsinzi duharanira dufite n'ubushobozi bwo kwirwanirira. Haleluya. No, atari ibyo ngibyo, ya ntsinzi wasetinze uzagera imbere n'imbare yaho wa mugore acuyuke. Hari ijambo bavuga mu Cyongereza ngo woman fed up, ariko n'umuntu wese arafedinga nyine. Murabanga umugore aracuyuka. Ibyo ngibyo ni amagambo najya numva kera ibiranga bivuga. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Ariko mu magambo amwe umuntu wese aracuyuka burya, n'umwiringira azacuyuka. Ariko nimba wubakitse mu mutima wawe wubatse ukuri, uzagira ku ntego z'ubuzima bwawe kandi uzaba mu munezero n'amahoro. Kuko ibyo byose mberetse tuganiriye ni bito cyane hejuru yaho tuba tugana. Ntabwo umuntu arangiza kubaka iduka Matewusi arimo no kujya kurangurira abazarubanzu cyangwa n'ahandi ngo umuntu amaze kugera ku ntsinzi y'ubuzima. Aba gifite ibindi bimuharagata mu buzima bwe. Ashobora kugera aho ngaho afite umugore wamubereye nk'iyo ari mu buzima bwe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ashobora kugera aho ngaho, ariko hejuru y'ibyo akora hari n'ibindi yifuza kugeraho, akakana n'amadeni n'ibindi bintu, akaba mu mubabaro. Rero ibyo ntabwo ari intsinzi y'ubuzima. Imana ishimwe cyane.
ninde uzagera ku musozi wera w'Uwiteka ngo nugendera mu bitunganye akavuga ukuri nk'uko biri mu mutima we akagenda mu mucyo nubwo iyo nzira yatinda ariko ukeneye kugira ngo urwane. Nababwiye ngo nta ntsinzi n'imwe idakenera intambara. Uzarebe iyo umuntu ashaka gucuruza kugira ngo azagere iyo ajya mbere na mbere rimwe, kuko intsinzi rimwe na rimwe bizadusaba no kwiyibagirwa, kuko intsinzi ni ikintu cy'agaciro. Amen. Idusaba gutamba ibitambo. Ugasanga umuntu nimba ashaka umunya business ukomeye we aremera agashyira ubuzima bwe muri risk. Ibintu urabyumva akabushyira no mukaka akavuga ngo niba ngombwa wenda iyi fraude ndayikora ariko ndashaka gukira nubwo bazamfunga nta kibazo. Amajoro abati nubwo ndi businzira amasaha make mu gihe cyo ndazinduka hari imari igomba kuba yangezeho, uwo muntu akiyibagirwa. Imana ishimwe ngo hari igihe setinze naho ashaka kugera. Haleluya. Ndetse bikafuna ubuzima ariko ntibimugeze ku ntsinzi nyakuri nk'uko yashatse. Imana ishimwe cyane. Ariko noneho turebe ishusho noneho ninde noneho ugera ku musozi wera w'Uwiteka kandi akagera muri iyo ntsinzi nyine nyakuri, cyangwa se akagera muri iyo ntego y'ubuzima nyakuri kandi akagera atunganye yujuje byose. Turaza kumurebera muri iriya shusho y'ijambo ry'Imana. Amen. Iyo umuntu agendera mu kuri no mu gukiranuka nubwo nawe arwana ntabwo nabwo biza gusa. Imana ishimwe cyane. Nababwiye ko ukuri ni ikintu gikeneye mu isi mbere na mbere. Imana ishimwe cyane. Ni ikintu kigize gute? Nuza kuma n'umugabo ufite ukeneye kugira ngo ujye umubona mu kuri, umubonemo gukiranuka, umubonemo gutungana. N'umukozi wasize mu rugo no wazizera mu muhembe butike yawe n'imbere naho uzagera uzakenera umuntu ufite ukuri, ufite gukiranuka, ukeneye no guca bugufi. Uwo muntu ni igicuruzwa gihenze gikenewe cyane mu isi. Imana ishimwe cyane. Rero reba uyu muntu ukateye rero umusozi w'Uwiteka kuwugeraho hari ibihanda bihagarara hagati y'abantu bajya ku musozi w'Uwiteka. Haleluya. Ibyo bihanda birahagarara, ariko ibyo bihanda mvuga ni abadayimoni, ni ubuzima bujya buhagarara bugahangana n'umuntu. Rimwe na rimwe bakamubwira ngo wowe ni utaza gukora kano kazi urya ruswa ntabwo uzatera imbere, uzakarangiza utagize naho ugera. Ibyo bihanda birahagarara. Imana ishimwe cyane. Bakakubwira ngo shobuja nutaryamana nawe kano kazi azakwirukana kuko we hari ibyo ukeneye. Imana ishimwe cyane. Ukamubwira ukuri reka nkujugunya ahangaha ntabwo ndi bugenere nako. Imana ishimwe cyane. Amen. Hari bitangira ukuri mu nzira, ariko nagira nkwereke ukuri uwugufite kandi ugendera ku mbaraga y'ijambo ry'Imana uburyo agenda kandi akagera iyajya nubwo byatinda, nubwo yaca mu bimuremereye. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Sinzi nimba aya magambo agufasha ariko agomba kugufasha. Reba ugendera mu nzira z'ukuri no gukiranuka kuko abasapotinzwe n'Imana. Ntushobora kugera ku musozi w'Uwiteka Imana udafitanye ubusabane n'ubumwe n'Imana. Ntushobora kugera ku ntsinzi y'ubuzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Yuzuye Imana itarakubereye papa ngo ikubere mami, ikubere inshuti, ikubere umuvandimwe, ikubere advisor, umujyanama wa bugufi cyane. Imana ishimwe cyane. Ngo bishoboke kuko Imana niyo yatangije ubuzima bwawe, niyo yaremye isi mbere yo kugira ngo wigereho, yakumenye utaranabaho, izitangiro ryawe n'iherezo ryawe. Imana ni ifite ibanga ry'ubuzima bwawe mu biganza byayo. Mu gihe ukeneye kugira ngo uzagere ku ntsinzi y'ubuzima bwawe ndetse uzanagize buno ubuzima uri umunyamahoro unezerewe. Imana ishimwe cyane. Ukeneye kugira ngo ubanze kuba uri umuntu wunze ubumwe n'Imana, uba uri umuntu wamaze kunga ubumwe n'Imana, ugira mu bucuti n'Imana, uganira n'Imana ku manywa na nijoro, ugisha inama hahandi mvuza bya bihanda bihagarare kugira ngo nutarya ruswa shaka urabona ko bakugize mbere uzarangiza nta n'inzu ubatse muri uyu mujyi. Ariko ntabwo ndavuga abameya gusa, ndimo ndatanga ingero z'abantu bose. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Kandi urabona ko ushinze business ishaka ni wibeshye ugatangira kugitanga imisoro yose, ntugire uburyo bwo kugira ngo nawe ujye ushaka uburyo ugenda ukatakata, ushaka uburyo uzazubara ibintu, ugire fagitire zizwi n'izitazwi, shaka ukazaba uzatera imbere. Ibyo ni ibihanda bihagarara. Imana ishimwe cyane. Ariko biba bikubwira ngo ubakira ku musenyi mu magambo make, uko imbere n'ubundi tuzi ko tuzabisenya. Ubwo uri muri wrong side, uri mu ruhande rubi rwa Satani. Imana ishimwe cyane. Ariko reba ukuri ugendera mu nzira zo gukiranuka ukagera ku musozi wera w'Uwiteka. Dawidi, natanga urugero rutoya. Dawidi yari afite umusozi yashyiriweho n'Imana kuzageraho, ndetse yari afite n'intego y'ubuzima. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Dawidi amaze kwimikwa n'Imana, asizwe amavuta n'Imana, mbere yo kugira ngo agere ku ntebe yo kuzaba umwami, hagati ye n'intebe y'ubwami hari ibihanda bihagaze. Igihanda cyitwa Goliyati, ibihanda tujya twumva by'intare n'amadubu. Imana ishimwe cyane. Ibyo byari ibihanda bihagaze bimubwira ngo Dawidi ntabwo uzagera hari Imana irimo kuvuga. Ariko kuko yari asapotinzwe n'ukuri no gukiranuka, iyo dusapotinzwe n'ukuri no gukiranuka, dushyigikiwe n'ukuri no gukiranuka, ariyo Mana ihoraho. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ibihanda biradutinya. Ntabwo abadayimoni batinya umuntu kuko afite agatuza kanini, ntabwo abadayimoni batinya umuntu kuko yize kontabilite,
ntabwo abadayimoni batinya umuntu kuko afite experience mu bintu runaka. Abadayimoni batinya umuntu ukiranuka kuko isengesho rye rimena imbaraga z'umwijima. Imana ishimwe cyane. Ntabwo Imana ishyigikiye. Bibiliya narisomye irambwira ngo ahataringaniye nzaharinganiza. Ibwira umuntu ugenda mu nzira zo gukiranuka. Nzakenyuza abami kugira ngo ngukenyeze. Nzaringaniza ataringaniye, nzakenyuza abami kugira ngo ngukenyeze. Nzacagaguramo kabiri ibihinduzo by'ibyuma. Iyo umuntu agendera mu nzira zo gukiranuka aba yerekeza ku musozi w'Imana. Icyatumaga Dawidi agira imbaraga zica Goliyati, akagira imbaraga zica intare n'amadubu, muri we hari harimo ukuri arwana intambara z'Uwiteka, bigatuma atagira ubwoba kuko hari imbaraga z'Imana zamusapotingaga, akumva mu mwanya arimo wese afite amahoro y'Imana. Imana ishimwe cyane. Nicyo cyatumaga yagiraga imbere ya Goliyati agatangira kubabonamo nk'abapfu kuko yumvaga ashyigikiwe n'Imana ikomeye yo mu ijuru. Ishimwe cyane. Yari arimo kwerekeza kuri success yitwa kuba umwami, ndetse nta nubwo yabaye umwami gusa kuko agenewe mu bihe byo gukiranuka. Yabaye umwami mu isi. Imana yangije amubwira ngo intebe yawe ntizanahanguka Dawidi. Nicyo Bibiliya ivuga ngo intebe yawe Dawidi y'ubwami ngo izahoraho, ngo ndetse n'urubyaro rwawe ntiruzava kuri iyi ntebe. Uyu munsi Bibiliya tuyisomye Imana usanga yirahira Dawidi uyu munsi wanone kubera ko yarwanye intambara ze akagenda mu nzira zo gukiranuka, akemera guhura n'ibihanda. Ntushobora guhura n'igihanda ngo ukineshe utari mu nzira yo gukiranuka. Ntushobora guhura n'abadayimoni ngo baneshe kuko dayimoni ntabwo atinya umuntu. Dayimoni atinya umuntu udakora icyaha. Kuko umuntu udakora icyaha aba ari mu mugambi w'Imana, abashyigikiwe n'Imana. Imana iramunezererwa. N'intsinzi aharanira kugeraho ibizanezeza Imana. Nimba ubuzima bwawe uzabamo buvanga n'ibyaha, ntutegereze success, ntutegereze intsinzi y'ubuzima bwawe. Cyakoze urubakira ku musenyi urimo urareba iby'igihe gitoya bishashagirana, ariko ibyo ntabwo bizahoraho. Kandi ikindi cya kabiri bijya bisenyuka. Bayibuli yambwiye ijambo ryiza rikomeye, irambwira ngo umuntu wese wumva amagambo yanjye akayakomeza ngo azamera nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Ngo imivu iraza, imvura iragwa, ngo imivu iratemba, ngo iyo nzu ngo byose byitura kuri ya nzu, ngo ariko ntacyo byayitwaye. Imana ishimwe cyane. Umva wa muntu rero, haleluya, urimo gushaka intego n'intsinzi y'ubuzima ariko ayishakiye mu murongo mwiza wo gukiranuka. Haleluya. Yubakiye ku ijambo ry'Imana, yubakiye mu kuri no gukiranuka, yubakiye mu kugendera mu migambi y'Imana. Ibyo akora byose Imana ifite share mu buzima bwe. Imana igomba kugira gusangira na ubuzima bwawe, kugira imigabane mu buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana nitagira imigabane mu buzima bwawe ntizagushyigikira. Imana nigira imigabane mu buzima bwawe bizagushyigikira. Na mbere yakuremye kugira ngo ibere umunezero n'ibishimisha. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Rero Imana izasapotinga ubuzima bwawe mu gihe uzaba umaze gutangira kumenya neza kubakira ku ijambo ry'Imana kandi ukarifata ukarikomeza. Ngo rero ngo imvura iragwa, imivu iratemba, ngo uko yubatswe ku rutare ngo ntacyo yigezamo. Imivu iratemba, wa muntu akakomeza kugira amahoro. Amen. Wa muntu business isa nk'irimo kugabanuka, ariko akakomeza kuvuga ngo n'ubundi Imana yayimaye, n'ubundi izagira gute, izakomeza kunshyigikira. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ibintu byose abirebera mu ishusho y'Imana bigatuma agira amahoro yo mu mutima. Imana ishimwe cyane. Haleluya. None ureba umuntu rero Bibiliya ivuga ngo ariko ngo umuntu wese wumva amagambo yanjye ntayakomeze, ngo azamera nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi, ngo imvura iragwa. Kubaka ku musenyi n'iki? Ni ukuma amagambo y'Imana ntayakomeze. Ko batari kureka tujye tugira n'ubwenge. Wabarokore b'iki gihe bafite ubwenge. Bafite iki? N'abantu bashaka Imana bafite ubwenge. Barabikora n'ubwenge bw'umubiri, bakora ikintu bita balance 50-50. Ubwenge bw'Imana n'ubwenge bw'umubiri. Ndakubwiza ukuri ko umuntu wese utazinjira mu bwami bw'Imana. Bibiliya imbwira ngo ijuru ni irembo rifunganye. Ngo umuntu wumva amagambo y'Imana ntayakomeze, niko Yesu avuze. Ngo ameze nk'umuntu wubatse inzu ye ku musenyi, ngo imvura iragwa, imivu iratemba, ngo byose byitura kuri ya nzu, ngo nangize ngo irabo, ngo kuko kwabaye kunini. Ndagira ngo nkubwire mwene data, nimba wubakira ku musenyi, ugashakira umugabo ku musenyi, ugacururiza ku musenyi, ugakorera inshingano ufite z'ubuyobozi ku musenyi, ibyo dukora byose turabafatanya ibikorwa n'Imana. Kandi umuntu nyongere mbibutse ikintu kimwe, ntabwo umuntu Imana yamushyizeho ku isi ngo yibereho wowe ku giti cye, ahubwo Imana igushyiraho kugira ngo wowe ubereho n'abandi bantu. Iyo tubayeho tuba turi abakozi b'abandi bantu. Imana yohereza umuntu mu isi ikamuhindura ikigega gitanga amahoro. Haleluya. Ikigega gitanga ukuri, ikamuhindura ikigega kigaburira abashonje, ikamuhindura. Niyo mpamvu ubona dufite ikintu ibita impano. Umuntu akagira impano yo kuririmba. Ntabwo Imana yiguhaye ngo wiririmbire, yiguhaye kugira ngo iyo mpano yawe unyanyagize ikize henshi. Ugasanga Imana yahaye umuntu impano y'ubwenge. Ntabwo yiguhaye kugira ngo ukore management y'ubuzima bwawe.
yaguye kugira ngo ukorere n'abandi bantu. Dutuye mu isi turi abagaragu b'abandi bantu, dutuye mu isi twubahisha Imana, tuhinduka amaboko y'Imana, tugahinduka amaguru y'Imana, tugahinduka amaso y'Imana. Haba ari business cyangwa ibintu byose dukora, umuntu uhagarara ku musozi w'Uwiteka ni umuntu ufatanya n'ibikorwa n'Imana. Dawidi yari umwami ugiye kuzaba umwami wahishe izina ry'Imana isumba byose. Niyo mpamvu ibihanda bitabashe guhagarara imbere ye. Umusozi tuzamuka, iyo tuvuga umusozi ntabwo ari ikintu cyoroshye bagenzi. Uyu urugero rw'ubuzima ni imisozi. Iki ni imisozi, kandi imisozi ihagaze imbere ibije kugupima ngo irebe ngo ese uri umwana w'Imana cyangwa umwana w'Imana. Ese imvura nigwa irasanga uhagaze cyangwa irasanga urakomeza kuba uhagaze. Niba kwirukana ku kazi aho nuri wagiye kwirukana ngo ujye gusambana, none ibintu byanze aho ngaho ntabwo uraza kuvuga ngo ndeka nshaka uburyo ngiye natangira kwiga n'uburyo bwo kwesikoro, kandi ibyo bintu byose byubakirwa mu musenyi. Aho nusha hari n'abantu vunika imyaka y'ubuzima bwabo bashaka iyo ntsinzi, ndabizi. Nyambireba mu mafilime ntaza kubivuga bene mukambaza amateka maremare, nkabona umuntu yagiye mu ishyamba ahindutse inyeshyamba, nimwe akazanasazira agishaka intsinzi y'ubuzima, kandi igihe kingana iki se mwene data, y'igihe gitoya, kuko ibyo duharanira igihe gito. Nakavuze ngo abahanga bo mu isi n'abanyabwenge ndetse n'abantu bari bose bafite ubwenge bw'ubumana bakabaye bashaka iyo ntsinzi y'ubuzima bayubakira mu Mana kugira ngo bazahagarare ku musozi wera w'Imana. Uwo musozi wera tuhagarara dutuye muri isi tugahabwa amahoro, twarangiza tukazahabwa n'ubugingo buhoraho, tukazabana n'Imana iteka ryose. Kuko nimba wubaka intsinzi izarangira nawe umaze gupfa, warangiza ukajya mu rubanza rw'uko witwaye nawe utakirana tutageneye mu kuri, ibyo urimo kubaka ni ubusa. Rero ubutsinzi si ukugera kuri ibyo byose navuze, ubutsinzi ni ukubana n'Imana ukagendera mu kuri kwawe. Abantu benshi barinze bapfa bataragera ku ntego zabo. Kugira ngo ugere ku butsinzi bwawe nuko Imana igusobanurira uri we, ikagusobanurira guhamagarwa kwawe. Nimvuga guhamagarwa ntimubibare byo mu rusengero gusa. Umuntu ashobora guhamagarwa ari umuminisitiri ariko ahamagawe n'Imana ikamushyira kuri uwo mwanya kugira ngo arenganure abakene, kugira ngo agire neza abantu, kugira ngo akore ibyo gukiranuka muri izo nshingano ahawe, akorere rubanda kandi abikora mu buryo bw'ubumana yubashye Imana. Narangiza iminsi ye Imana izamuhereza ibihembo bye. Umuntu ashobora gukora mu nshingano zose dufite za buri munsi. Navuze ngo dukorera ki abantu n'ikimana dushyira muri ubuzima. Imana ndetse ndagira ngo bahe akagero gatoya. Hari ahantu rimwe nigeze kujya ko byari ngombwa nta kibazo. Hari ahantu rimwe nigeze kujya nsanga abantu baba nabayita seke, abateriseke cyangwa reka bivuge gutyo, nabayiteriseke, twivugira abateriseke nta kibazo. Imana ishimwe cyane. Aranzengereza, nari ngiye kwa muganga shaka kujya kuri umurwayi nihuta. Ati hoya tungu twafite se nyamureka mugenzi wambabariye ko ahageze none ahanga nyemerera. Ati twiye dufunze tuba twafunze, ndamwinye nabyo ati nyamara ahantu uri hazaguhesha umugisha cyangwa gwe nimba ari umukirizwa cyangwa adakijijwe ibyo simbizi, ariko icyo nabonye ntabwo yanyiranukiye. Nimba yarakomerekeje umutima nyagatukomeretsa n'indi mitima y'abandi bantu benshi, bigaragara ko hari kuri gate yari umukozi w'Imana ariko ntabwo abyitwayemo neza. Ibyo dukora tubiba bizadukurikirana. Buri service yose utanga mu buzima bwawe reba ko ihagaze mu kuri no gukiranuka. Aho niho uzabugeze ku ntsinzi yawe. Umuntu agera ku ntsinzi y'ubuzima bwe kuko yamenye icyo Imana imuhamagarira yangiza akagikora neza. Abantu rero bose barangiza ubuzima bwabo batahagaze mu myamagaro y'ubuzima bwabo kandi huzikanya n'Imana, bigatuma bizabashyira mu rubanza kuko bagiye barangara. Wikomeza gukiranira intsinzi mu buryo bw'ibigaragara ahubwo yikirane mu buryo bw'umwuka. Ugire mu nzira zo gukiranuka, ibihanda bizahagarara imbere yawe uzabinesha. Ijambo navuze reka nisome ndirangirizaho, ni mu Migani ibice 3 umurongo wa mbere. Haranditse ngo titire iravuga ngo imibanire y'abantu n'Imana uko bikwiriye kumera. Mwana wanjye ntukibagirwe ibyigisho byanjye, ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yanjye, kuko bizakugwiriza imyaka myinshi y'ubugingo bwawe, ngo ukazarama ndetse ukagira amahoro. Ahangaha niyo ntsinzi ibyo twaganiraga. Mwana wanjye komeza ibyigisho byanjye, ibyigisho byanjye ntibizakuveho. Titire yarivuze ngo imibanire y'abantu n'Imana. Ntushobora kugera ku ntego y'ubuzima n'intsinzi utarifitanye imibanire niza n'Imana. Kandi Imana irakubwira ngo komeza amagambo yanjye, ibyigisho byanjye ntibigusobe ntibikuveho. Numara guhagarara gutyo nibwo uzagira imyaka yo kurama kandi warangiza ukagira n'amahoro. Rero intsinzi yose itarimo amahoro ntayibihari, kuko umusozi wera w'Imana twavuze ko kwera kw'Imana
harimo amahoro n'ubutsinzi bw'ibintu byose. Nakwifuriza mwene data guhindukira ukava mu isi y'ibizashira ukinjira mu isi y'ibihoraho, ukagendana n'Uwiteka, ukumvira amabwiriza n'amahame y'Imana, ukihana, ukubakira ku kuri kutazasenyuka. Nyuma y'ubuzima wawe burangiza ukazabana n'Imana by'iteka ryose. Ariko bitaba ibyo, nkunda kubivuga nerura, umuriro uzatwika abanyabyaha n'abagoreka inzira zabo bakiri muri iyi si. Umuriro uzatwika ababiba nabi, nabo bazasarura ibiboze. Ntabwo Imana yatanze umwana w'Imana kugira ngo azapfire mu isi, bamwambike ikamba ry'amahwa, yambara ubusa, bamutera imisumari. Yesu Kristo arimo gukora ubusa kwari ukugira ngo tuzabashe kuzabana n'Imana. Kandi niba ushaka kugira ngo ugere ku musozi wawe ibihanda bizahagarara hagati yawe, uzabinesesha ukuri no gukiranuka hamwe no gusenga, Imana izagushyigikira, uzagera ku ntego z'ubuzima bwawe. Uko Dawidi yishe Goliyati akica amadubu, uko abamishake batatinya umuriro bari mu kuri kandi umuriro ukabatinya, umva ikintu gihagarika igihanda ukurisha. Buriya Mishake, Shadiraka na Abedinego nta kuntu umuriro utari kubakongora ngo batwike, ariko bahagaze mu kuri nubwo bagombaga kubirukana ku kazi kwa Nebukadinezari, bahagarara mu kuri nubwo babonaga harimo urupfu. Imana irangije ikandagira igihanda cyitwa urupfu, barangije bava mu muriro ari bazima. Rero murakoze cyane, ndizera ko aya magambo hari aho yagusiga. Tangira kubaka ubuzima bwawe, uzagere ku ntsinzi y'ubuzima bwawe ari ihoraho kandi uri mu mahoro. Ikindi kirenzeho, uzabasha kuzabana n'Imana mu ijuru, kuko n'ubundi intsinzi zose dushaka tuzishaka turwana. Rero urwana intambara nziza, itoze kwita ku magambo y'Imana uyumvira, itoze kugendana n'imigambi y'Imana, kandi aho uhagaze hose ukuri kwawe kugaragare no gukiranuka, wumva ufitanye ubusabane n'Imana, nibwo uzatura mu ntsinzi y'ubuzima bwawe. Kuko ndizera ko aya magambo uyumva wese akeneye kuba yahindukira. Nawe niyubakira ku musenyi uzasenyuka pe. Haleluya. Kuko benshi bakiye ku musenyi kandi bakarota inzozi z'ibyiza, barabeshya ntabwo bazabigeraho. Arabeshya azatunga amafaranga atungana umubabaro, arabeshya azatungana kugira ngo azanagize ubuzima bwe. Ni byiza, ubuzima turabukeneye, n'intego z'ubuzima no gutera imbere mubiharanire, ariko mubiharanire tugenda mu kuri no mu gukiranuka. Ibyo rero nicyo kintu dukeneye. Njya mvuga ngo aka kajambo nongeye nkasoza ngarenzaho ukumve cyane, kuko ndabizi murabikeneye. Nyuma yo gushaka umugabo mwiza, nyuma yo kubaka inzu nziza, nyuma yo kurira indege ugatembera ibihugu byose byo ku isi, nyuma yo kuryamana n'abakobwa beza, abagore beza, nyuma yo kwambara style ukaberwa abantu bakakwemera, nyuma yaho hari iki? Hari urupfu byanga byakunda, kandi nyuma y'urupfu hari urubanza rw'uburyo twitwaye muri ubu buzima. Noneho turimo turaharanira ibyo kandi nabyo byaje bibitswe n'iki? Imibabaro. Buriya ntabwo mubizi mwebwe, ntabwo nshatse kubivuga. Umuntu aragenda akanywa inzoga y'ibihumbi 50 n'ubundi agasigara kibabaye. Umuntu arasohoka akajya muri buwate agakata umuziki akagira gute, n'ubundi ntibimara intimba n'umubabaro. Umuntu aryama muri etaje n'ubundi ayisohokamo umubona agenda, ariko afite izindi ntambara z'ubuzima bimubabaje. Ariko ugendana n'Imana, Yesu aravuga ngo yemwe abarushye n'abaremere munsange ndabaruhura. Amahoro Yesu atanga nibwo butsinzi bwa mbere bukomeye. Imana ibaho umugisha. Murakoze cyane, reka dusenge. Mana ndagushimiye kubw'aya magambo. Reka umuntu wese asobanukirwe intsinzi ni iki, cyangwa kugera ku ntsinzi, kugera kuri successful intego y'ubuzima ni gute, ndetse twagera ku ntego y'ubuzima gute Mana. Reka iki cyigisho gisobanure buri wese kugira ngo dutangire kubakira ku kuri kutazasenyuka, nubwo kwagwirwa n'imvura, nubwo kwahura n'ibikomeye, ahubwo wa muntu agakomeza guhagarara ariko urutare nk'uko ijambo rya bitubwiye. Natwe dukomeze guhagarara mu nzira duca biyere yose, kuko aho twerekeza mu bugingo buhoraho, aho tuzahoraho iteka ryose, aho tuzagira umunezero. Aho ngaho rero dukwiriye guhanga amaso tugategura, tukahitegereza, tukagenda mu buzima bwo kwimajina ndetse no kumva ko ariho tugomba kuzatura. Mwamire kubishyira mu mitima yacu n'ibitekerezo byacu, kandi uwumvise ijambo wese uhindukize umutima we kugira ngo abashe kwinjira mu migambi yawe, agirane ubusabane nawe, umushoboze kuzaba mu ihema ryawe, ndetse azamuka umusozi wawe ugereho, azagere mu butsinzi bw'iteka ryose. Amen. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane.